Nizere yuko ibyo nakubwiye wabyumvishe. Kuvuga ibyo nakubajije, nta gutaka hano, nta so, nta nyoko, sibyo? Ko wa mbwa we, wowe y'umutwe mubi. Reka gutukana. Ndakwiyamye, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Teta, ubu Ubika ko ari musaza wanjye, namuga cyangwa Kuko dufite ejo hazaza heza. Nese tuzagira gute? Wumva n'ibyo wanyu batangiye kubitwara, ubwo ngubwo ninzana n'abo mu rugo bazabibona gute? Ye, tinyuka! Uri hano hakora iki? None ndaba ndumiwe. Kuva ryari uri hano? Bite se wowe? Uri kumbaza iki? Niko bro, tinyuka kabiri kanga asigaye agera hano. Gabanya amagambo. Iki? Gabanya amagambo sita, gabanya amagambo. Urabinsobanurira, urabinsobanurira. Arakangutse sora. Nayo busa ndayarya ye, ndayarya kabisa, ko ibyana by'abakire byarakidetese kweri. Are he. Nta mwana w'umuntu nzagirira impuhwe, kuko nta n'umwe wigeze ungirira impuhwe kuri ino si y'Imana. Biraza kugushiramo shana kose buriya. Ariko uyu mwana ashobora kuba arengana. Ariko ubundi hari umwicanyi ugira impuhwe we? Ah, ibyo ni ibimureba sha. Sobanurira wowe. Sobanurira, igeze kubona ufite amarere n'akavuyo kenshi, bimeze bite? None se tinyuka muraziranye? Uraziranye, tinyuka ni chéri wanjye. What? Ni chéri wanjye tinyuka. Jesus, tinyuka, tinyuka! Ndakumva Teta. Hey, burya wa mu diaspora wambwiraga none ni gusa wowe. Waba uyu ufite wita afite ayahe mafaranga we? Tugende ubundi, tugende ujye umva imbere njyewe. Urazi noneho bingeza aho. Baby, mworere. N'uyu nguyu yahoraga umbwira ngo uwo mu diaspora nari naragebewe. Ese bite byawe? Ikibazo kiri he? Ariko mana, nkayoberwa rata, niyo mpamvu urwanira abahungu, wigira aha, wicisha aha ngaha, wigira iki, wigira ishyano. Niko wa mbwa we, wowe y'umutwe mubi. Reka gutukana. Ndakwiyamye, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Teta, ubu Ubika ko ari musaza wanjye, namuga cyangwa nkamukwima. Yego. Ahubwo mumbwire None ibya se- mukundana ibiki none? None reka nkubaze. Ese ubundi aka ka diaspora mwebwe muvuga, uzi ko amafaranga uba winezezamo yose ari ay'umuryango wacu, papa na mama? Two tugambo uri kwivugisha, ubundi igihe uranze ukasha uranze. Noneho saba imbabazi. Ndi nyoko, ndi so, ndi iki cyawe? Hano tuba turi mu kazi. Ubundi se sha, urarinda ujya kuntera impuhwe? Ntabwo ureba yuko ndi umwicanyi? Ahubwo nudatuza unkora ibyo nshaka, ndanakwica. Icyo urakizi? Wakibonye iwanyu mu bikoresho mukoresha mu rugo iwanyu? Wigeze ukibonamo? Tuza rero, ntunsakurize. Ibyo ngiye kukubaza unsubize ukoresheje mu mutwe kandi nta kumbeshya, urabyumva? Ntabwo njya nkunda umuntu umbeshya, urumva sha pati? Nta gutaka, nta kuvuga ibyo ntakubajije, urabyumva? Wibeshye gato mu jisho. Wambabariye? Nakubujije. Ntabwo ndi umubyeyi wawe, ntabwo ndi so, ntabwo ndi nyoko, sibyo? Urashaka iki? Ndakurasa. Nizere yuko ibyo nakubwiye wabyumvishe. Nta kuvuga ibyo nakubajije, nta gutaka. Hano nta so, nta nyoko, sibyo? Mama, wambabariye? Mwana we, mwana, ntabwo wabona ibi bintu. Mwana, mwana, wambabariye? Mwana, ntabwo wagitura ibi bintu. Chéri wanjye rero, reka nkubwire. Ndabona ibyo iwanyu bitoroshye pe. Iby'iki, bébé? None se niba mushiki wawe afite amahane angana gutya? No, bébé, mushiki wanjye mwihorere, sibyo? Ubwo Reba, mushiki wanjye mwihorere, bébé. Ubwo mama wanyu ameze gutya? Nakubwiye ko arega mushiki wanjye ari umusazi, ntabwo nabikubwiye? Ntabwo sinanamukubwiye mbere, ndetse n'ufite hariho agasazi w'ushyomoke kubi, ntabwo nagutera ubwoba, sibyo? Ngareka ngende, ubwo nyine tuzareba. Ese ugiye kugenda kuko agukanze? Oya, n'ubundi amasaha yari agezeho kugira ngo ntahe. Urambeshye, ntabyo wari wateguye. Oya, nari nabiteguye, none se ntubona ahantu amasaha ageze? Reka ngende, ubwo tuzasubira tuvugana kuri phone, turebe ibikurikiraho, sibyo? Arakubabaje? Sha, ntabwo mbabaje. Yesu Kristo, utaha wihuse. Ubwo nanjye mba maze igihe kinini ndi hano, mba nagusuye. Bébé, nagutera ubwoba kandi bigutera ubwoba. Okay. Ariko nk'ubu ngubu ko ku Mana yanjye, Darlene ari hehe? Gira yagiye kwa muganga se nawe yarwajije daddy nka mama? Kaze mpamagare mama mubaze, kuko njyewe ntabwo nabyemera kuguma hano mu rugo njyenyine. Reka, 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 ntibishoboka. Cyangwa nanjye nyine mfunge inzu ngende mbasangeyo bose. Halo? Oui, Mami, mumeze mute? Meze neza. None se papa ameze ate? Arimo arakira ariko ntabwo ari neza. None se Darlene nawe mwaragumanye mwese murwaje papa, cyangwa bimeze bite ko adataha? Darlene se ntaragera mu rugo? Reka, reka, ntabwo aragera mu rugo, ntabwo aragera mu rugo, kandi urabona hashize iminsi 3 rwose yaraje. Umwana wanjye byaba byaramugendekeye gute? Wamwohereje ryari? Iminsi 3 irashize. None se ko ataragera hano mu rugo, yanyuze hehe? Aho ntiyaba yaratanze ka gahungu kamutereka? Kandi ka gahungu kirirwa kaza kuntesha umutwe ngo kaje kumureba. Umwana wanjye yamunyishyura, yamunyishyura. Mana yanjye, ubu se ari hehe? Uzi ko mfite n'ubwoba, ariko njyewe nta n'ubwo nyirya maze. Aragera aho mu rugo? Ntabwo arahagera. Ni ukuvuga ngo nta mutekano mfite, nta mahoro yo mu mutima mfite. Mwana wakuvuye umutima koko. Sinzi ukuntu turi bubigenze pe. Oya we, gerageza, gerageza, nimero ze ntabwo zicamo. Telefone ye yarananiye. None se ubu ngiye kuguhamagara ari uko namubonye? Gerageza, shakisha rwose, kiravuba, kiravuba, shakisha. Ubu se ndamenya nshakira hehe ko nawe urimo? Kungora njye nasigaye hano mu rugo njyenyine ngo njye gushaka umuntu ntazi n'ahantu ari. Ubu Doriane mwana wanjye yaba yaragiye kuguhahira. Njyewe nari nzi ko muri kumwe kwa muganga. Njyewe mama ntubimbwire rwose, nari nzi ko muri kumwe rwose. Ibyo bintu sinshaka kubyumva. Oya we, oya, oya, wimbwira ayo makuba mwana wawe, wimbwira ayo makuba. Umva rero, ubwo urasiga papa mu bitaro uze tujya kumushaka, turamenya tumushakira hehe? Reka nze ndebe, reka nze ndebe. Sawa rero, ubwo ngubwo ubwo ngiye guhaguruka noneho njya gushaka nyine, ubwo turahurira mu nzira. Reka nze ndebe. Sawa. Ubu se ndanyura hehe njya gushaka? Ariko mwana yanjye, ubu se ni hehe? Yes, ndaje mwandi mu nzira, ndaje ntari sawa. Aho se man, bimeze bite bro? Sawa bro. Ni amakuru se? Ni amahoro. Ko wari ubuzeho cyane, wari warahugiye mu duce. Ntabwo ari ntawe pa. Aho uzi ko haciyemo iminsi duherukana, igihe nagusangaga iwanyu. Sha ni danger. Sha rero icyo gihe rero nahuye n'ibibazo bikomeye cyane bitoroshye pe. Ahubwo se kuri na gatoya. Bya bintu twavugagaho se byaciyemo man? Sha bimwe bya Darirene. Darirene buriya wa munsi ukimbwira kuri ya gahunda. Warabigerageje se? Wapi? Ahubwo byabaye inkuru Uvuye mu nzira ndende batatugonga. nyine, story. Uvuye mu nzira batatugonga. Byabaye story ya danger. Bigenda gute se? Sha ubu se nahereye mbikubwira kweli. Mubirimo ariko. Reka twashwanye kera. Ubu kuva icyo gihe naramuhize papa. Yarabuze se? Ndamuhiga, Sure. ndamushakisha hose. Ndamubura pe. None se ubwo amaherezo? Amaherezo byarangiye nyine ndekuye. Ufite undi se? Undi namubonye ariko ndi kumushidikanya. Niwe ugiye kureba se? Njyewe ubwo uduye ari hano hari umutipe twavuganaga ngiye kureba ibyi nawe nagutambika, niwe ugiye kureba? Ntabwo rero ngiye kureba buriya gutya, nari ndi gutaha buriya ruto nangiye kureba mu gasoko. Ubu ndi kwerekeza mu rugo. Uwundi wese ameze gute man? Sha undi nabonye nawe gusa we ni mwiza nyine kurusha. Ararusha Darlene se? Mwiza cyane umukobwa mwiza. Samunyereka nyine. Samunyereka ndi. Mwiza we, ndamugutoya ariko Ariko ndabizi rero ubona uzashima. Darlene nawe yararenze pa. Darlene yari mwiza ariko nyine nabonye ibye, urabona ntibabone bankundaga, Cyakoze ntibanyemeraga, navuye ndekura nyine. Avuga ati wenda uwo nguwo ko namubwiye ati ndagusabye yo ntuzangure nk'ibyo Darlene yankoreye. Uri we ibaze umuntu twadukundanye meza arenga atatu. Darlene Agenda atambwiye. Yaragiye. Yaragiye, ubu wanasanga baragiye no Byihorere mwana, byihorere, ntabwo wamenya ibyawe. Ahubwo wowe komeza kuri izo gahunda z'uwo nimba arimo neza, sibyo? Umwana birimo uko namwumvishe nyine afite gahunda. Ubwo se ku munsi mubonana nka kangahe? Nta hanyuma nyine. Ku munsi mubonana nka kangahe? Aha, dukundanye vuba nta minsi iracamo. Dukundanye vuba uretse ko tuba tuvugana kuri phone nyine gake gake. Ariko uko namubonye nyine tu nyine arashabutse ararekuye. Nyine nabonaga Darlene ni umuntu ukunda gusenga. Mbese we ni umupagani? Oya, Waje ujya muri bya bintu. nawe arasenga ariko we uko biri nyine ibintu bijyanye n'urukundo ari fayaditu abirimo neza nyine ubona ari umuntu Narebe kabisa uzi we. icyo ashaka ku muntu. Njyewe uzamunyereka ndebe gusa. Ntabwo mbyumva kugeza na n'isaha n'uyu munota. Mbabarira nyine amafaranga nareke mu gitondo ikibazo nari mfite. Wizere? Nizere narakemuje ibindi bibazo bebe, urabizi ko nawe nyine mporana utubazo nyine. Ntabwo njya nkushira amakenga na bwa businzi bwawe. Ko bebe, ubu Uzi ko kukwizera bitakimba hafi cyane nka kera. Ese ubundi abantu mwese musigaye mumbonamo ubusinzi? Ngaragara nk'umusinzi ubundi? Bebe nawe nizeraga. Nanjye ariko urabizi ndakwizera, ariko ibikorwa ukora bimwe na bimwe bituma nyine ngenda ngabanya. Njye ntabwo sinzi nyine ikigero mbifataho nyine tu, wowe ubyumva ute ubundi hagati aho? Ibiki? Ibyo nyine ibi ngibi mba nkubwira. Gufata amafaranga ukayakoresha uko wishakiye, bakongera n'undi uyakoresha uko wishakiye, ujya mu byo ushaka, simbona akamaro akumarira icyo uyakoresha. Rero nzajya mbikubwira, ntukagira ngo ni ukukwanga, sibyo? Ni ukukugira inama kugira ngo umenye ibyo uyakoresha, ibyo ukora, uzi yuko dufite ejo hazaza heza. Nese tuzagira gute wumva n'ibyo wanyu batangiye kubitwara? Ubwo ngubwo ninzana n'abo mu rugo bazabibona gute? Ibintu bijyanye n'urukundo ari sérieux cyane, ntari nka Darirene nyine wabona. Oya, uzamunyereka njye man. Uzamubonaho, ni umwana mwiza. Nariri. Ni umwana mwiza kabisa, narashimye. Nariri nta kabisa. kibazo rwose. Ubu nanjye nyine nagurukaga nuko duhuye, nta na gahunda nari mfite yo kubonana nawe, ariko nyine ubwo tubonanye. Ahubwo se Ntari. dusuye ryari mwana? Oya, wowe kuva ahubwo ufite n'ayo makuru meza, ugomba gushaka uburyo ngo usure vuba. Nzaguhamagara wenda nk'ejo nimugoroba. Umva, Nifuza ko ubu unambahuza ahubwo nawe ukanamurebaho. Ntawamenya wanasanga umuzi, dore ko nawe nta nkuru ugiye. Yitwa nde harya ngo yitwa? Amwita Teta. Bateta nze ni benshi, ntari ubwo tuzahuza nzaza turi. Sawa, ntare bitwa. Sawa. N'abandi cyangwa abandi b'inshuti zanjye, nkazana n'abajama banjye cyangwa abo twaba turi kugendana, ugasanga tubuze aho twicara. Ubwo ngubwo urumva naba ngaragaye neza? None se wowe wari kuzana n'inshuti zawe utampamagaye? Just naca ku rugo. Wampamagaye? Ya. Ariko Wapi, nitewe kuko mba nzi yuko uhari, ngomba kwisanzura. Hari ikibi wikeka kindi kuri njye? Oya. None? Okay, ndaje mbyiteho, ndaje mbyiteho nyine, ntabwo bizongera. None se nyirinzu mufite angahe? Ni 50,000. 50? Yeah. Cash? Ufite nimero ze tuyamwishyure? Ndazifite. Cyangwa uyu nyagusigiye cash uraza kuyamwishyura? Nariba aho wayamuha hose nayamuha, nta kibazo. Nta kibazo, ntacyo bigutwaye. Okay, nta kibazo. Ubwo reka ibyo ngibyo biraza gukurikiraho gake gake, tube twiganira ibindi, nta kibazo. Si byose si kubyumva? Okay, nibyo, kandi merci wakoze kunyumva. Numvaga nyine utari bunyumve. Urakoze. Wallahi. Yeah. Okay, can you hug me? Merci. Yeah. Kandi nizeye ko tumeze neza, sibyo? Yeah. Tumeranye neza, ibintu byose ni neza. Okay, ni byiza. Noneho mwese uri kumva utubu nonaha? Yeah, ndumva mbaye mushya. For sure? Yeah. Urishimye? Ndishimye cyane. Ubwo wishimye nanjye meze neza nyine, ndishimye. Urabizi tubanye kuva kera, urabizi ko ibintu byacu ari ukubikemura vuba vuba, biva mu nzira, bigenda bikomeza, ibindi bitambuka bigaruka, sibyo? Yeah. Kandi Justin wabaye mwiza cyane kugenda urushaho. Thank you, nawe uri byiza chou wanjye. Sure. Yeah, umeze neza. Ah, yeah, akazi ko karagenda nk'ibisanzwe, gusa nyine ntihaburamo imbogamizi gahoro gahoro, ariko akazi nyine karagenda nta kibazo. Umeze neza n'ahandi? Meze neza man, meze neza cyane rwose. Ubundi ni bashaka. Iyo umeze neza nanjye mba meze neza. Ngo. Yeah. Okay, urakoze. Thank you. Uzi ko uri kuntera isoni? Sure. Ntabwo nabigukora. Kandi Siga ari ngira turimo. isoni. Watangiye kuba ryari kugira isoni bingana gutyo? Oya, biterwa nyine igihe turi kumwe, ugomba kuzikugira. Kuko turi kurebana gutya zizaza. Nakurebye cyane ngabanye. Iyo turi kumwe ubundi mba mfite isoni. Uba ufite isoni. Uba uri kongera Ni cyane. ukubigabanya. Ugomba kubigabanya abantu ukaba proud nyine, tuntu wese ko ariko nyine biba bimeze. Mba ngomba kukwitegereza haciyeho agahe, nkakureba, nakubona. Yego. Just nyine tu. Ntacyo bitwaye ariko. Ntacyo bitwaye. Yeah. Nk'uko nkureba nawe ujya undeba nta kibazo. Oya. Ujya undeba ntaribi kandi wisanzure. Yego. Nabizi ni ibintu byacu njye nawe nyine tu, sibyo? Ah. Yeah, rero bébé, kubw'umwanya time zaza ziri kwiruka, nagira ngo nyine. Ubwe yuko ngiye kugenda, ndi kwihuta, nari hano nyine kugira ngo usuhuze, none bise bihurirana yuko tunaganira. Ntabwo nari nziteguye yuko turi bucate cyane, gusa nyine ndishimye, wumve ngo ngiye kugenda nishimye. Kandi bya nyir'inzu nabyo ngo tugomba kubikemura vuba vuba. Ndaza kuguhamagara kuri phone, sibyo? Ready? Merci. Gusa nyine uranihuse. Ngo? Yeah. Yeah, ni amasaha, urabizi ndajya kure, ariko ni amasaha, tuzabipanga neza, nzagaruka ari ku manywa, sibyo? Okay, nta kibazo, urakoze. Yeah. Ntabwo umerekeza? Ndakugeza imbere gato. Sure? Yeah. Okay. Nyamara ntaje ntabishakaga. Numvaga waguma mu rugo se? Numvaga nyine, numvaga twagumana kuko numvaga Yataha ntabwo waguma mu rugo da. Mu kanya utaza kumbwira ngo wanarara. Kubera kuguma mu nzu akanya kanini, ndumva izuba rimeze nabi. Hano hantu harimo izuba riteye ubwoba. Koga mana. Ndetse uzagaruka kunsura. Dore ubu ngubu urareba ikintu Hey, nari ndi gushaka ndabafasha. kureba, urumva? Ugeze ute? Ikintu nari gushaka kurebaho, urumva? Yego ko mani. Nose Nageze, uyu muntu muhuriye? Hano iwe, hano ni iwe nyine n'ubu. Yari yaje kunsura. Si bya bindi se nakekaga? Na oya, wakekaga ibyo wavugaga. Oya ahubwo ni se nabyo. simbifatiye. Ariko ibintu wakekaga ntabwo ari byo. Oya nibyo, na simbifatiye. Reka banza wumve. Nibyo. Uyu ni umukobwa wanjye, sibyo? Ndabizi. Uyu mwana avugisha ukuri, kandi ibyo yavugaga byose nibyo, si ukuri? Nese urabona ntabifatiye? Ntiwavuze yuko se tugomba gutera irangi? Oya ndabifatiye. Nibyo wavugaga dore. Oya Dore. dore amafaranga ajya ndahabonye. Amafaranga ahubwo dore. Oya nari narabikubwiye ariko. Ndetse None amafaranga ubonye ajya ndagufasha. hehe? Ndagufasha. Nyine ubonye amafaranga ajya hehe? Oya amafaranga yose nahajya, nari Ndetse narabikubwiye ko kuba yaje mu nzagufata. rugo, kuba yaje mu rugo yaraje anzaniye amafaranga. Rwose nicyo yarajemo Oya, ko nta ntabwo ari kindi. amafaranga Oya ndabafashe, yarazanye. ndabafashe. Yaraje kureba inzu ye nyine ngo azatere Naho irangi. mbwira rero. Mbwira. None urongera kumbeshya iki? Urareba. Ndareba iki? Urareba iki? Irangi. Oya ntabwo ari irangi, ntabwo ari rwose. Icyo gikapu yaraguherekeje nk'aho mubana mama, ego ko. Dutekereza ko igikapu ari icyo avanye mu rugo. Uzi ko nari nagiye safari. Oya Nyine kandi irangi. dore ko mbafatiye muri ya mazu, dore Menshi. ndi gukata njya mu gikari. Urareba. Ndareba iki? Nshya Ndareba haruguru iki? nyine hariya ku muhanda, ndavuga nti ubundi uriya mukobwa wanjye ibyo aba ari kumbwira ni ukuri. Iyi ni ukuri. Aba ari kumbwira ukuntu tugomba kuvugurura izi nzu tugatera amarangi, dore ndi kubona zararaha. None se ku buryo wakihutira kujya kureba uyu mugore utabanje no kubika iyo baga, umuntu uvuye isafari Ariko- unaniwe uhita ugenda ukajya kureba uyu nguyu? Uragira ntambuke ku nzu Se madamu. yanjye ntarebye uko imeze? Kandi bitari bisanzwe bibaho, ubundi wavaga isafari ugahita ubika icyo gikapu. Nanze kugera mu rugo ngo ntakaze amatike yandi y'ubusa, nabanje kugira ngo nce hano. Ariko ubundi mwana kamwereke, urumva? Umva, ndabona ibyanyu byabuze gice, mureke njye nitahire da. Umva tugende tujye, natwe reka tugende tujye kwiga kubyara amafaranga, uburyo umuntu uzajya uyishyuza. Yego. Tugende. Tugende.